Intwari itikanga imyato irwiye maho batinya mugabutiye guriye ya mera gumye nanzi yitege n'ubwari rutimbo sinzaba mubigumye rutimbo sinzaba mubigumye ubwigunge buraryana urya bwagashe rubanda uwakabaye umuhanzi azimata n'uhuye n'intanzi igitebwe n'ubuhari rutimbo sinzaba mubwigunge rutimbo sinzaba Zibukira twumva imbaga isaziye ku migambi ubukene bw'akarande butaza kuzizina nanzi yitebwe n'ubwari rutimbo sinzaba mubwigunge rutimbo sinzaba Nihinga ubugabo ryinshi duhimbaza urudahigwa turatama indahiro twenda kunyeza mihigo nanzi igitebwe n'ubuhari rutimbo sinzaba mubwigunge rutimbo sinzaba mubwigunge amajyambere arasabye yenda yashaka isano havugutira batinyi bakagwiza ubugiri nanzi igitebwe n'ubuhari rutimbo sinzaba mubwigunge rutimbo sinzaba mubwigunge dukorangiza imihigo dukindura umuhezo dukimbagira n'ishinjo no kwiremba ry'ijuru nanzi igitebwe n'ubugwari rutimbo sinzaba mubwigunge rutimbo sinzaba Halo, mukomere cyane, ndabaramukije n'inshuti yanyu Mako, nje muri bya bitekerezo bya Mako, ni bitekerezo Mako bayihariye, nta muntu umubwira ngo Mako uze kuvuga ibi cyangwa ibi byihorere, niko mbona ibintu rero. Muri uyu munsi rero ndagira ngo aka kanya tuganire ku kiganiro kimaze gusibira iminsi myinshi cyane, natekereje kugikora ariko bikanga bikajya bingora, ariko uyu munsi nahisemo ko iki kiganiro kigomba gutambuka uyu munsi. N'ikiganiro nakomeje gutekereza ku bijyanye n'imyigire y'abanyeshuri bo mu Rwanda, cyane cyane ku bijyanye uburezi, uyu munsi turavuga ku buzima.
muri serivisi y'ubuzima babandi biga iby'ubuganga harimo ibihato, harimo ibihato simbizi ibyo bintu niba mubize, harimo ibihato bikomeye cyane ku buryo ntabwo ari buri mwana wese cyangwa umunyeshuri wese wemere kwiga muri serivisi si serivisi muri ibyo bijyanye n'amashuri y'ubuzima niba ari section niba ari biki ibyo bya medicine ntabwo ari buri muntu wese nkuko mubyibwira muri kiriya cyiciro harimo ivangura riteye ubwoba iyo vangura ndagira ngo tuze kurireba uyu munsi noneho mbereke impamvu mako mbona ko hari ubwoko bwahejwe muri ibyo byiciro n'ibindi bisa nkabyo ariko mbere yuko ntangira hari umuvandimwe wanyambikiye rwose yambitse ibintu byinshi cyane bijyanye n'ubuzima kuva kera hose afite ibitekerezo bitandukanye ariko iby'ubuzima si uyu munsi abimbwiye gusa yagiye ambwira ibintu byinshi cyane uburyo bavangura abantu reka ndebe rwose ko ndebe kuko bimaze igihe nagerageje kuba nabishyira ahantu hamwe kugira ngo mbe nabikora mu kigana ariko bikomeza kuba byinshi n'ibindi nafite nabyo bigatuma mbyiri mu mwanya ariko uyu munsi ndagira ngo rwose turebere hamwe iki kintu cy'ubuzima ni bande bagomba kwiga muri serivisi z'ubuzima ese uwo muntu afite izindangagaciro ninde kubera icyo batoranya kubera iki hari ababyemerewe ni bande bisanga byoroshye kwa ngo bige muri izo serivisi muri ibyo byiciro cyangwa se mu mashuri y'ibijyanye n'ubuzima ubuvuzi ninde ariko hagati aho tutagiye kure hari ibintu dushobora kwibwira ninde wiga byoroshye hari murabizi neza ko ubushize hari ikintu navuze mvuga ku bijyanye kigana navuze ngo byibura nabo bafite agahengwe cyangwa se agahenge ariko hari abantu byababaje ariyo mpamvu banambwiye ati nuzajya uvuga bavantara ariko noneho uyu munsi ntabwo ndi buvuge kuba bavantara gusa ubwo ndareba ninde muntu byorohe kuba yakwiga muri iyo domaine y'ubuvuzi icyo gisata cy'ubuvuzi ni bande kubyigamo byoroheye ni bande bigora ninde ubura minerivare ninde ubura uburyo ashobora kujyana umwana ku ishuri ninde aho rero niho hari ikibazo ariko uyu munsi iki kiganiro ndahamya ko sinibeshye iki kiganiro nshaka kucyita ngo ninde wanika mpirive byanava bakavomera mu bijyanye n'ubuzima mu myigire y'ubuganga ninde uwo muntu ninde ntagiye kure rero abo bantu muzi ko ni abantu bo mu bwoko bw'abahutu abakene badafite uko bigira iyo yize urabizi ko nazira section uburyo bazitangamo ntabwo ari uwo ari we wese ntabwo ari umuntu uwo ari we wese rwose upfa kuyibona iyo bayitanze rero bayihereza abantu bazwi mwene nde murambaho umwana wanjye ntimuzamushyire muri normal primaire yewe umwana wanjye muramenye ntimuzamushyire mu byo ba veterineri umwana wanjye ntimuzamushyire muri ibingibi ndashaka yitwa nde izina bakaba bararyanditse yiga ku kihe kigo ni iki hanyuma umwana nyine akahabwa ishuri nyine rya rindi ry'indobanure agahabwa cyangwa ya miryango ya farije akaba ariyo ikomanda ibyo bintu abana abasigaye nyine babandi bantu nikora bakajugunya iyo ngiyo irubengera cyangwa se bakajugunya ahandi hose habonetse bakabajugunya ibusoza abandi bakabajugunya irunyombya abandi bakabajugunya kubera ko bazi ko nta kintu bahakoze ariko abantu bafite ikibazo gikomeye cyane ndi kuvuga kuri ba bandi badafite ayandi mahitamo iyo arangije segonderi no kujya kwiga muri prive ntabwo yabishobora niba wararangije segonderi bigoranye ukavuga ati reka nkomeze universite ku buryo wenda se mu minsi iri imbere nazagira icyo nimarira ntabwo niba waraburaga minerivari muri segonderi muri universite se wabishobora
ubwo rero nabyo barangije akenshi baragenda bakajya kwiga bakagerageza bakajya kwiga mu Burundi bakiga muri Kongo bakiga Tanzania bakiga n'ahandi hose yashobotse kugira ngo byibura bajyane n'igihe ku isoko aba bantu rero iyo barangije bakava Kongo bakava Burundi bakava Tanzania bakava Uganda bakava n'ahandi baza na bya bindi bya equivalence ibaze umuntu kuba ashobora kuba arangije secondaire akagenda kiga imyaka 3-4 I Burundi cyangwa Bukavu cyangwa aho handi muri Tanzania n'ahandi yagaruka mu Rwanda agakora ibizamini imyaka 4 atsindwa kandi diploma vanye Bujumbura ni nziza kurusha iyo wa wundi uri hariya mu gatsiko ariko bakamukoresha ikizamini kubera rya zina rye naho yayivanye n'uwari we ntabone iyo equivalence ntibayimuhereze yeah nibayimuhereze agahora atsindwa buri munsi kandi abasobanura bo yigisha batsinda buri munsi ndetse babandi batsinze niwe mwarimu wabo Ninzajya mvuga ibintu mujye rwose mujye mufungura amatwi cyangwa muyafunge ndafite impamvu mvuga ibi bintu kubera iki domaine y'ubuzima badashaka ko harimo abana ba ngofero abo basope binjiramo abo bo mu bwoko bw'abahutu kubera iki ni ukubera ko muri iyo domaine harimo akantu k'agahenge harimo byibura harimo ikintu kijyanye na ntabwo navuga ko sarere ari nziza ariko byibura naho kubera ko niba umuganga ari guhembwa 120 mu rugero mwarimu akaba ari guhembwa 140 ntabwo bashaka ko abo bantu baza mu iyo domaine kubera ko yo irabahemba byibura nabo ntabwo ari igihembo $120 mu kwezi watonze buri munsi uri kwita ku barwayi abarwayi baragora niba hari umuntu wa mbere wagowe ni umuganga umuntu ararwara karemba muganga uko agerageza kumuvura umurwayi wakumva ko muganga nta kintu ari gukora abarwayi bamwe bakubita abaganga abandi barabatuka nuko tuba tuvuga ngo hari ikindi kintu ngo afite mu buzima bwa hariya muri ya gereza imibereho ya Afurika 120 abayumva ko wenda se hari ikindi kintu yisumbuye ariko ntacyo ndababwiza ukuri ko ntacyo ku kwezi ntacyo gusa n'Imana yicungira abanyafurika kuko agiye ku isoko kugira ngo areho nk'abandi bantu yasigarana umwenda wa miliyoni kugira ngo areho nk'abandi bantu ajye ku kazi yambare arye yivuze ashyire umwana ku ishuri byose abikore deplasoma yishyura amazi yishyura amashanyarazi yishyura ibintu byose byankenerwa ntabwo byashoboka rero niba afite n'umukozi yahingisha mu murima we kugira ngo azahembe uwo muntu wenda se umwirirwa mu murima ni ikibazo gikomeye cyane ariko byibura nawe niko tubivuga ntabwo yagije ariko byibura nawe none rero aba bantu baragerageza bakavuga bati ubuzima nta kigenda dore narangije muri normal primaire cyangwa se narangije muri medicine ariko simvuge medicine narangije muri byo twitaga infirmière ariko nta kazi none reka nisumbure kugira ngo mbe nabona akazi nagerageje gushaka akazi narakabuze akanyaruka akajya I Burundi akanyaruka akajya muri Kongo igoma I Bukavu cyangwa mu Bugande muri Tanzania iyo hageze n'ubundi niyo yanitse rikavabo baravomera byo navuze ntabwo amuhereza ubwo burenganzira bwe noneho reka turebe ibitekerezo by'uyu muvandimwe ibintu yohereje uyu munsi yagize ati ntabwo ari uyu munsi yabyanditse kuri 27/11/2021 saa tanu ntubyangezeho aragira ati ni ntunze ni ikintu yafawadinze kuri jyewe Muhonzire Sylvine
Minisiteri y'ubuzima ibunyujije mu kigo gishinzwe imyigishirize y'abakozi bo mu rwego rw'ubuzima HRHS ndetse n'inama nkuru y'amashuri makuru na kaminuza HEC basabye abanyeshuri bajya kwiga amasomo ajyanye n'ubuzima hanze y'u Rwanda kubanza kwiyandikisha by'agateganyo mu rugaga rw'umwuga bateganya kuzakoramo. Kubera iki njyewe niba ndi gushaka ishuri ku giti cyanjye ngomba kubanza kujya kwiyandikisha? Ntabwo ndi kwiga muri icyo gihugu, niho ngiye kwiga se? Kubera iki? Kubera iki abantu bose bari muri kontorore, abantu bose bafite mu gipfunsi? Ndarangije mbuze akazi, nta kazi mfite, ngiye gushaka ubuzima hanze, ngiye kwiga. Abana babo se baza kwiga hano muri Amerika nabo babanza kwiyandikisha? Cyangwa mujye murekera aho ngaho. Ibi biba bisabwe kugira ngo hajye hamenyekana ishuri bagiye kwigamo ndetse n'ubushobozi bwo kwiga ibijyanye n'ubuzima bafite, kuko hagaragaye ko hari abajya kwiga muri kaminuza zo hanze zitazwi cyangwa zitemewe cyangwa bakajya kwiga ibijyanye n'ubuzima batujuje ibisabwa. Azabyuzuza gute se nibyo yujuje mutabyemera? Harya aho muri ako karere muri Afurika hari ahandi hantu bafite ireme ry'uburezi biri hasi kurusha mu Rwanda? Tujye tuvugisha ukuri, iri ni rya ronda koko? Njya mbabwira, iri ni ronda koko, nta kindi kintu bigamije. Wamuhaye ikizamini, wowe udashaka ko yiga ni nawe uri buze gukosora icyo kizamini. Byonyine izina rye kuba yitwa Mako ntabwo yemere kuba yatsinda, ntiyemere kuba yabona iryo soko, ntiyemere kuba yabona yashinga na farumasi. Ariko nyamara babandi bemeye baraza akabahugura akabahereza amasomo bagatsinda. Ni nk'uko wavuga ngo mwarimu yagiye gukora n'umunyeshuri, umunyeshuri yatsinda mwarimu aratsindwa. Yanga Abanyarwanda ni ibigoryi. Umunyamabanga nshingwabikorwa wa HRHS Dr. Ndimubanzi Patrick yavuze ko ibi bizabafasha kurushaho kunoza umwuga w'ubuvuzi, kuko kugira gukora neza k'umuganga bijyana n'uko yize. Hanyuma se babandi bamaze imyaka bagendana mara mu ntoki barananiwe kubabaga bo, ntabwo ababagize kwa kundi ntabwo bari abaganga. Si abo mwahaye izi diplome zanyu, wasanga ari nabo. Shaka mujye murekera aho ngaho. Yagize ati igikorwa cya indexing, kwiyandikisha by'agateganyo, ni igikorwa kidufasha kumenya ngo ninde ugiye kwiga. Nabibabwiye ibaruwa ntabwo nari nzi ko iri jambo ririmo, ariko nabibabwiye. Kwiyandikisha bibafasha kumenya ngo ninde ugiye kwiga. Ubundi uwo muntu afite ibisabwa kugira ngo akurikirane ayo masomo ajyanye n'ubuzima? Ibisabwa ni iki? Ni uko atagomba kuba ari wa Muhutu, ntabwo agomba kuba ari wa Musoga, ntabwo agomba kuba ameze nka Karasira. Uwo muntu ari kwiga mu kigo kizima kiri hanze y'u Rwanda kitaruta u Rwanda ni iki? Education yapfuye ku isi ni iyi itari yo mu Rwanda, ni kizima hagiye kwiga ni hazima, ntabwo ari nk'ibyo ngibyo byanyu. Nyuma umuntu akamukurikirana akazamuteganyiriza n'uburyo bwo kwimenyereza umwuga. Abanza kumukurikirana kwanza, ntiwigeze umukurikirana ngo yige, ntiwigeze umukurikirana ngo umenye Imana afite muri we aba yumuhereza, noneho agiye kwiga ibye uba ushatse kumukurikirana kugira ngo niyanika rikava wowe uvomere mene mu amazi. Uretse gukurikiranwa cyangwa gufashwa kubona imenyeramwuga, umunyeshuri utiyandikishije mu rugaga ateganya gukoreramo ntashobora kubona icyangombwa gihesha agaciro impamyabumenyi cyangwa impamyabushobozi abakuye hanze. Byari nabwiraga bya kivalence. Ntashobora atiyandikishije aho ngaho ntashobora. Nubwo yatsinda akagihumbira, ega mujye musesengura ibintu baba babandikiye. Baba bafite uburyo babashyize mu kintu mwe mutazi, mukumva ko ikintu bari kubashyiramo ari ikintu kibategura ejo hazaza, ariko ni ikiniga ejo hazaza hanyu. Umuyobozi muri HEC Dr. Ndikubwimana Theonese avuga ko kwiyandikisha mu rugaga
runaka bihuzwa no kubona equivalence ko wanditsemo gusa byenyine equivalence uyibonye weme kujya kwiga genda ugiye gukuneka utanga utuze ugire gute nta bindi bintu baba basaba yome kubigikoresho nyine urumva ko uyandikisha equivalence uba wayibonye nubwo ubwo bumenyi waba utabufite ati niba umunyeshuri yaragiye kwiga cyane cyane muri iki gihe kijyanye muri iki gice kijyanye n'ubuzima akaba yariyandikishije mu rugaga runaka baramurebera bakareba amasomo yatsinze ibyo yize basanga koko akwiriye kwiga ibijyanye n'ubuvuzi byumvikana ko atazagira ikibazo mu gihe cyo gusaba equivalence kandi aramutse atayibonye yaba yarataye umwanya aba yarapfushije amafaranga ubusa tuvuga se ko agatsiko umunsi ariko kibutse ko abantu bapfuca amafaranga yabo ubusa rega ibintu byose biragaragara muri kariya gatsiko ntabwo ari ibintu bisanzwe ibintu bidasanzwe ni gahunda yabo ni umugambi wabo umunyeshuri wize ntahabwe iki cyangombwa gitangwa na HEC afatwa nk'utarize kuko aba adashobora kwemererwa gukora mu byo yize ariko mwagiye mutanga ibizamini ku mugaragaro noneho abakosora ntabari mwebwe mugashyiraho icyiciro cy'abantu bakosora abanyeshuri ntiba bakigira kuri code mudasoma amazina ngo mumenye ngo ni mwene nde ni mwene nde abantu bagakosora ibizamini mutagize kuronda mutanize kuronda ngo ni mwene ndaka ngo kwanaka ngo kwanaka ngo kwanaka murebe ukuntu babanikira ibyo ngibyo turabize imikorere yanyu turayize kanze ndebe aha adashobora kwemererwa gukora mu byo yize cyane ko afatwa nk'utagira impamyabumenyi cyangwa impamyabushobozi kubo kabone nubwo yaba yaratsinze ikizamini gikorwa nabize amasomo ajyanye n'ubuzima hanze y'u Rwanda mwabyumvise mwabyumvise reka nsubiremo kwemererwa gukora mu byo yize cyane reka nsubire haruguru gato kugira ngo byumvikane neza umunyeshuri wize ntahabwe iki cyangombwa gitangwa na HEC afatwa nk'utarize kuko aba adashobora kwemererwa gukora mu byo yize cyane ko afatwa nk'utagira impamyabumenyi cyangwa impamyabushobozi kabone nubwo yaba yaratsinze ikizamini gikorwa n'abize amasomo ajyanye n'ubuzima hanze y'u Rwanda ninde uzajya kwigayo ni uwo muhutu w'umusope ni uwo mututsi umeze nka Karasira uwo mwanze kwemera ko nawe ari imfubyi nk'abashyaka G n'abandi ibyo byose biragaragara ibyo ni ibintu bigaragara ntabwo ari ibintu tuba tuvuga ngo ibyo tuvuga ntabyo tuzi turabizi neza ababyeyi basabwe kuba maso bakabanza kumenya niba umwana bagiye kurihira amashuri yariyandikishije mu rugaga azakoreramo kugira ngo atazamara kwiga akimwa uburenganzira bwo gukora ibijyanye n'ibyo yize kubera ko atize mu kigo cyiza cyangwa se yarize atujuje ibisabwa kandi agatsinda mwanota nyine cyakora ibyo mwazanye biragaragara iyo mbere abanyarwanda ngo nibaguruke birwane bagira ngo ndababeshye ibi ntaho byabaye ku isi hose iyo umuntu yize ikizamini nicyo kimushyira hasi ubusanzwe habaho ingaga z'abanyamwuga mu rwego rw'ubuzima enye zirimo urugaga rw'abaforomo n'ababyaza NCNM urugaga rw'abaganga b'amenyo RMDC urugaga rw'abakora imirimo ishamikiye ku buvuzi RHPC ndetse n'urugaga rw'abahanga mu by'imiti NPC umunyeshuri
umunyeshuri wemererwa kwiga ibijyanye n'ubuvuzi agomba kuba yaratsinze neza amasomo abiri y'ingenzi ibinyabuzima ariyo biology n'ubutabire ariyo shimi. Aho ugiye kwiga icyiciro cya mbere cya kaminuza agomba kuba yaragize nibura D cyangwa B muri aya masomo, naho ugiye kwiga mu cyiciro cya kabiri A0 akayagiramo nibura C. Abanyeshuri batiyandikishije bahawe igihe cy'amezi atatu uhereye ku itariki ya mbere Ukuboza muri 2021 yo kuba bamaze kwiyandikisha, kikaba ari igikorwa kireba ugiye kwiga hanze y'u Rwanda. Mubihorere n'ibyanga mubihorere, mujye kwiga gufata wa mwuko bwa buhiri. Ibi ni agasuzuguro, n'andi hantu ku isi bishobora kuba. Igikorwa kireba ugiye kwiga hanze y'u Rwanda, ugiye kwiga mu mashuri yo hanze ariko aba mu Rwanda, cyo kimwe n'abiga mu mashuri yo mu gihugu. Abanyeshuri bashaka kwiga bijyanye n'ubuvuzi hanze y'u Rwanda basabwe kubanza kwiyandikisha mu rugaga bateganya gukoreramo. Harya usibye ko nyine igihugu mwagifashe, hari wa mugari mwaranagifashe koko. Ubu ni ukuvuga ko abantu bari hano hanze ari igihugu kigendera ku mategeko. Uribaza ko amashuri y'ubuvuzi n'ibyangombwa bikenerwa byose tutakwishyiramo tukajya twubaka amashuri yacu, urahe neza se byamugendekeye gute? Erega turabazi neza tuzamo muri bo. Nuko abanyarwanda bakomeza gukamwa amaso nk'indagara ziri mu mavuta, ariko ibi bintu byose bizagira iherezo. Ibi byose iyi myanzuro muyifata kugira ngo mucinyize nde? Dr. Ndi Mubanzi, wese uri Mubanzi mama, uri Mubanzi nawe ngo uri gucinyizwa. Na Dr. Ndikubwimana basabye ababyeyi kuba maso bakabanza kugenzura ko umwana bagiye kurihirira amashuri yiyandikishije mu rugaga azakoreramo. Mwebwe abanyarwanda mwebwe mukunda guhurura, niba ufite Minerva ukaba ufite aho usesera sesera ugenda ujye kwiga cyangwa ugane bene wanyu, ibi ngibi nta handi hantu biba, ntaho biba. Wabonye umuvandimwe wagira ati wabonye ibyo njye nkubwira, mbese kukugenda umpaka ni inyungu ki zabo sizi umunyeshuri? Hoya, noneho rero uyu muvandimwe hari indi ikindi cyiciro kansome ibaruwa yindi ndayisoma nihuta kuko umwanya uri kunjyana. Mu by'ukuri tutagendeye ku moko, abahutu barakandamijwe mu nzego zose z'ubuzima bw'igihugu. Mbese ye uzatarabukira mu Burundi, Tanzania, RDC ushakisha akadiplome kakuzamura, nukageza mu gihugu cy'agatsiko Inkotanyi usange icyo bise High Council Commission bari muri MINEDIC, Rwanda National Council Union, Rwanda Nurse and Midwives Union, no National Council Nurse and Midwives PFC, icy'abamenyo sindi kumenya icyo ashatse kuvuga, icy'aba doctor koko diploma zo mu gihe cya MRND mu gihugu. Hari umuntu wigeze agwa mu bitaro ngo nta burenganzira bamuhaye cyangwa lisansi y'ubuvuzi? Ibi byose tuzi aho bituruka bavandi. Ibifatwa nka diploma equivalence itangwa na HIC, lisansi itangwa na NCNM, diploma uvana ku kigo ibisakumiro koko
bigambiriye nde bigamije iki mwana ngofero kumunyunyuza gutesha umutwe hatagira uwizamura inzitizi zirute favere dusabe agatsiko batubabariye bakuraho burundu NCNM na lisansi yayo na ekivalanse irahagije pe ngangu ko rero uko abanyarwanda abo basope babayeho nguko wasope bafatwa nguko uko agatsiko gakora ugomba kubanza kujya kwiyandikisha kugira ngo bagushyiremo bwa buruzi wiyandikishaye kwemera ko uzatekera twatuzi twamunyiza kwemera ko uzajya kubicira abantu baraho ngaho iyo mbere abanyarwanda bari hanze ntabwo banyumva ibi birahari ni bande babona aya maburusi yo kuza kwiga hano hanze icyo nababwira kimwe rero aba abandi mbona birirwa batesi hano birirwa badamanga bagira gute batazi ibyo barimo ibi ngibi bajye babimenya iyo bajye babimenya niwe mbabwira akenshi usanga ari abatesi batazi iyo biva niyo bijya ari abandi bahurura iyo ibije byose saba rero ntabwo ngiye kubatindira gusa mumenye ko uwibwira ko iriya ngoma itavuyeho akabazi ko ari umusope hasa wa wundi w'umuhutu yanagira n'umwaku amaze bakamutanga imbere nk'amako mufite ibibazo naho mukanya mu kiganiro amashimwe ubutumwa n'ibitekerezo byanyu ndaza kugitegura mu masaha atarambiranye cyane kugira ngo mbagezeho amashimwe ubutumwa n'ibitekerezo murakoze mukunzi wanyu mako ibitekerezo bya mako nta muntu muri buze gutera amabuye niko mako abibona namwe mubishyire mu bwenge bwanyu musesengure murebe ibyo ari byo bye naho ubutaha